rivuga ngo byukura bagirane kuko umucyo wabuje. Haleluya, Imana ishimwe. Kristo ni umucyo, kandi aho umucyo wa Kristo wageze umwijima urahunga. Niyo mpamvu nshishikariza abantu mbabwira ngo nimureke twakire uwo mucyo. Haleluya, umucyo wa Kristo aho ugeze ibyaha birahunga. Umucyo wa Kristo aho ugeze umwijima urahunga. Bivuze ngo umwijima ni ibyaha. Hari igihe ujya mu byaha bikagutwikira. Uwo mwijima w'ibyaha niwo nkubwira ngo niwakire umucyo umwijima ugende. Haleluya, Yesu ashimwe. Ngo byukura bagirane kuko umucyo wabuje. Haleluya, ngo kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Reka ubwiza bw'Imana, iyo umucyo warashe ubwiza bw'Imana buza ku buzima bwacu. Ndagushishikariza kugira ngo umucyo w'Uwiteka ukurasire, maze ubwiza bw'Uwiteka buze ku buzima bwawe. Haleluya, Yesu ashimwe. Iyo ubwiza bw'Imana bwaje, hari imbaraga ziva ku buzima bwawe. Umucyo wari umwijima wari ukumundikiye, ako kanya umucyo urawimura, maze ugahita wambara ubwiza bw'Imana. Kuko iyo dusomye mu Itangiriro usanga Imana mu bintu byose yakoze yaravuze ngo reka tureme umuntu wase natwe. Haleluya, bivuga ngo umucyo w'Uwiteka iyo ukugezeho uhita utangira gusa n'Imana byuzuye. Haleluya, rero niba dusa n'Imana tukaba turi abana b'Imana tukaba dusa nayo. Haleluya, mureke ubwiza bw'Imana bukomeze kuba muri twebwe bwo kwimurwa n'umwijima. Haleluya, Yesu ashimwe. Ngo umwijima w'icuraburindi uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Amahanga azagana umucyo wawe. Haleluya, kubwo kwakira Kristo n'umucyo, kubwo kwakira Kristo n'umucyo, kubwo kwakira Imana ukayituza muri wowe, umucyo we uzakurasira. Haleluya, ngo maze ubwiza bwe bukuzeho, ngo kandi abantu bazagana umucyo wawe, abantu bazagana agakiza kawe, abantu bazakwishimira. Imana hari imbaraga igikuraho abantu, hari karande zijya ziva ku bantu, maze ukakira igikundiro. Kuko isi ni isi iyobowe n'umwijima, ni isi Satani aza akanduza abantu, akaza akabasigiriza, akabasiga ibintu bitari byiza, bigatuma umwimerere w'umuntu upfa. Ariko iyo umucyo wa Kristo waje, haleluya, iyo umucyo wa Kristo ukugezeho urakurasira. Abatari bakuzi bakakumenya, urakurasira. Abatari bafite agakiza bakakabona kubera wowe. Reka twige kwerera imbuto, twige kwera imbuto z'abihanye. Abaduhemukira tuberera imbuto, abadukorera nabi tuberera imbuto. Twebwe dukore icyo Data yatubwiye, kuko iyo umuntu amaze gukizwa nta rwango agira mu mutima we. Iyo umucyo wa Kristo wamaze kukugeraho, nta nzika, nta shyari, nta guhemuka. Dore isi iyobowe n'umubi, kandi nta handi hantu ubu ajyana abantu. Abajyana mu byaha, abajyana mu biteye isoni, bajyana mu busambanyi, abajyana mu bujura, abajyana mu kuroga, gucisha imbaraga z'imyuka mibi. Ariko iyo umucyo wa Kristo waje, uraza ukimura ibyo bintu byose. Ubwami bw'umwijima bugutwikiriye buba bwarakugizeho ububasha. Kristo rero ni umunyabubasha, araza akimura ibyiyita byose ko ari ibinyabubasha, akabishyira kuri ubuzima bwawe. Warangiza ukabaho neza, ukabaho unezerewe. Ngo umucyo wawe ngo abantu bazawukurikira. Bivuga ngo umucyo wawe, agakiza kawe kazazana benshi kuri Kristo. Haleluya, mureke agakiza two kugahisha, ahubwo tubwirize abantu, tubabwire ko twamenye Kristo, tubajyane mu nzira y'agakiza, babashe kubatuka, bave mu byaha, bamenye Imana, kugira ngo umucyo wa Kristo ubarasire. Haleluya, Imana yo mwijuru ibahe umugisha. Ijambo narikunze cyane ngo amahanga azagana umucyo wawe. Haleluya, n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana. Haleluya, Yesu ashimwe. Mu mucyo w'abantu bazawugana, agakiza k'abantu bazakagana. Ibyo ukora byose bizamenyekana kubera Imana. Haleluya, reka twakire Kristo, tumutuze muri twebwe, tumutuze mu mitima yacu, ntitukagira igihe na kimwe cyo kumwimura, ahubwo igihe cyose tujye duhora
haleluya. Kristo abaha umugisha, Kristo abishimire, ubwami bw'Imana bubabeho, Mwuka wera aze ku buzima bwanyu kandi ahindura ibyanze guhinduka. Hari ibintu byigize akaraha kajyahe, hari ibintu byumva ko bikomeye byadufasheho ijambo, ariko ndabitangariza ibyo bintu ngo nta jambo bifite ku buzima bwanyu, ahubwo ijambo rifitwe na Kristo. Kandi ugira ijambo rya nyuma, kandi agira ijambo ryiza, agira ijambo rirema, umucyo wiyujure mu munezero.